Kiri mpamvu namuhisemo bitewe n'ibihe nize twatangiye gukundana ibihe nari ndimo urumva ntabwo wakwirengagiza umuntu nyine wenda nimba ari mu bihe bitari byiza mukundana ukagera mu bihe byiza ushaka kumureka ntabwo aba ari byiza n'imana ntiyaguhe umugisha. Reka twubike amacupa twegure inyandiko. Buri wese ukurikira siporo hano mu Rwanda by'umwihariko umupira w'amaguru ntakabuza azi umukinnyi witwa Byiringiro Lague, umukinnyi ukomeye cyane wabiciye bigacika mu ikipe ya APR FC kuva muri za 2018 kugeza mu mwaka ushize ubwo yerekezaga mu ikipe ya Sandvikens yo muri Suwede. Uyu kandi ni na rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi wanyeganyije inshundura kenshi agahesha igihugu intsinzi kugeza ubwo amwise Byiringiro by'Abanyarwanda. Ku bijyanye no gucunga ruhago byo ni umuhanga bitasubirwaho, ibyo ntawe bihakana na gato. Gusa wenda kubataramenye cyane mu kibuga biranashoboka ko mwamumenye hanze y'ikibuga kuko naho afite byinshi byamuvuzweho by'umwihariko ku bijyanye n'ubuzima bw'urukundo. Lague mu mwaka wa 2021 yigarurira ibitangazamakuru byose byandikirwa inaha aravugwa cyane kubera ubukwe bwe. Ubundi ubukwe ni ibintu bisanzwe ariko kubera ikibuga Lague bwavuzwe cyane. Impamvu ningano y'imyaka yaba we yaba n'umukobwa bari bagiye gushyingiranwa bari bafite byavugwaga ko bakiri abana kuko icyo gihe muri 2021 Byiringiro Lague yari afite imyaka 21 yonyine. Birashoboka ko umukobwa nawe yari afite nk'iyo bakaba barayinganyaga bijyanye n'imyaka amategeko y'u Rwanda yemerera abantu ko bashyingiranwa. Ako njye kurabibonye nabonye ibyo umuntu wese ashaka ikintu akigera si ngombwa nyine kubarebera mu shusho babavugamo buri wese abafite ukuntu ateye. Benshi rero batangazwaga n'uko uyu Lague n'umukunzi we Kelia bari bagiye gushakana bakiri bato mu myaka, benshi bati arihuse bakanabishingira ku kuba nyine yari umustari. Akenshi turabizi abastari ba hano mu Rwanda wenda n'ahandi bikunze kubagora gufata icyemezo cyo gushinga urugo ugasanga nawe babikoze mu myaka iri hejuru cyane. Rero abenshi batunguwe no kubona uwo bitaga umwana w'imyaka 21 umukinnyi wari ukiri muto utangiye kuzamuka neza muri kariyeri ya ruhago agifite byinshi byo gukora mu kibuga afashe icyemezo cyo gushinga urugo no gufata inshingano zitoroshye nk'izo. Havuzwe byinshi, bamwe batesiye ni pressure n'iki kimwirukansa, abandi bati stress z'urugo ku myaka ye zizamwangiza mu mutwe batazahita arangira rwose. Kandi koko kubabyibuka neza nyuma yamaze kurongora mu kibuga byaramugoye cyane ndetse bisa naho byanze kugeza n'ubwo ikipe ya PLFC yafashe umwanzuro wo kumara imikino imwe n'imwe itamukoresha kuko forme zari hasi cyane. Ni byinshi byavuzwe ariko rimwe ari kuganira na kimwe mu bitangazamakuru kuri iyo ngingo yo kuba yarashinze urugo akiri umwana yabawe n'umugore we bose bakiri bato. Yagize ati cyatumye dushinga urugo tungana gutya si byo tutari n'abatoya cyane dukundana nyine njyewe n'umukobwa arigihe twari twarihaye cyo kumarana Imana dufashe nyine tukiri kumwe tukazagira nyine tukazagira uko tubigenza nyine tubana gutya. Ikindi kandi niko ubukwe bwabo bwongeye kugarukaho cyane mbere gato yo kuba kuko buri minsi mike bwajemo kidobya bigatuma busubikwa bugaterwa ipine ngo ndavuga ko nyine bwegejwe inyuma ku mpamvu ndibuze kubwiraho mu kanya. Na nyuma y'ubukwe benshi babaciye intege ko ntaho bazagera ko ntabana babiri babana ngo bubake bati ntiruzaramba bizabacanga muhite mutandukana, ariko ibyo barabinyumoje rwose ko kugeza uyu munsi Byiringiro Lague na Uwase Kelia ndetse ubu bagize umugisha wo kwibaruka umwana wabo w'imfura umukobwa mwiza cyane aho mu minsi mike ishize bizihizaga isabukuru ye y'amezi 10. Bamaranye imyaka hafi ibiri ibura amezi make, ni couple iberanye umugore n'umugabo babanye neza. Kelia ni umugore mwiza w'ikimero ku buryo benshi bemeza ko Lague ari mu bakinnyi bafite abagore beza inaha nibahubwo atari nawe wa mbere ndetse Lague ubwe nabo arabyivugira ati ndabizi ko mfite umugore mwiza pe. Lague na Kelia bameranye neza ndetse ejo bundi ubwo yazaga mu biruhuko yatangaje ko nasubirayo azajyana uyu mugore we n'umwana bakajya kubana muri Suwede. Ibyo byose rero nibyo byatumye umunsi nanjye nifuza kukuganirira kuri iyi couple nkakubwira byinshi kuri yo uko bakundanye akantu kandi ku mubano wabo kugeza uyu munsi. Ikaze muri iki kiganiro
ndabizi neza kuri buryoherwe. Iyi ni Rwanda Today, nanjye ndi Oscar. Dushime. Gwaikazi. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Reka mwinjize mu rukundo rwa Rage na Kellia, kubwira uburyo bakundanye, uburyo yamuterese kugeza mwemeje, kugeza ubwo mwemeye ko babana, akamwambika impeta, bakajya mu murenge, amategeko akabyemeza, bakanajya imbere y'Imana, ikabaha umugisha, bakabana nk'umugore n'umugabo, aho kugeza ubu ari umuryango w'umugabo n'umugore n'umwana umwe. Reka nifashishe ikiganiro, uyu rutahizamu wa St. Vikings yo muri Sweden n'ikipe y'igihugu Amavubi by'iningiro Rage. Umugore we bagiranye na televiziyo y'u Rwanda aho basobanuye byinshi ku mubano wabo. Byiringiro n'umugore we basubije ibibazo abantu bibazaga ku mpamvu zo kuba barashakanye abana, bamwe bababwira ko urukundo rwabo rutazaramba. Uyu mukinnyi yavuze ko yahisemo kurushingana Uwase kuko ari umuntu bamenye kera akiri umukene, akamugumaho mu gihe yari amaze kumenyekana abaye ikimenya bose. Ati impamvu namuhisemo byatewe n'igihe twatangiriye gukundana. Urumva ntiwakwirengagiza umuntu. Niba uri mu bihe bibi mukundana ukagira mu bihe byiza ugashaka kumureka, ntabwo ari byiza, n'Imana ntiyaguha umugisha. Uwase Kellia we yavuze ko atigeze abwira ababyeyi be iby'urukundo rwe na Byiringiro Rage, ahubwo ko ari kimwe mu bitangazamakuru cyabyanditse bakabimenya gutyo. Ni ukuvuga ko mu gihe cyose yari amaranye na Rage bakundana, ntiyari yarigeze abwira iwabo ko afite umusore bakundana, kugeza ubwo bo ubwabo babyiboneraga byasohotse mu gitangazamakuru ko Byiringiro Rage ari mu munyenga w'urukundo n'ikizungerezi, akitegereza neza icyo kizungerezi bagasanga ari umukobwa wabo Kellia, babimubaza akabyemera atyo ataruhanije. Rage nawe yakomeje avuga ko yamenye Uwase Kellia binyuze kuri musaza we wari inshuti ye biganaga muri lycée de Kigali cyangwa se LDK, ubwo amushyiraga ku rubuga rwa WhatsApp uyu musore akamubenguka. Ngo rimwe yarabyutse arebye kuri stati y'uwo mucuti we asanga yapostinze inkumi y'uburanga buhebuje, ahita amwandikira atakukana se karikeza ndati ni mushiki wanjye mani. Rage ubwo yari yamubengutse niko kubwira uwo musore ati ntari binzaza kugusura nkarebe. Nuko yatangiye kujya ajya iwabo wa Kellia, ariko akagenda yitwaje ko agiye gusura basaza be agaprofita akanavugana na Kellia. Gusa ariko ngo akimukubita amaso ntibyamworoheye na gato kumuvugisha. Icyo gihe yabanje gutinya kuko yabonaga ko ari umwana mwiza cyane naho yamuhera. Ngo yabanje kubigenza gake, icyo gihe yakinaga muri Vizio ari hasi nta ustari nta muntu muzi, akabona rero iyo nkumi y'ikimero itamwiteza. Gusa nyuma yaje kujya mu Ntare FC mu cyiciro cya kabiri atangira gufatisha, ari nabwo ikipe ya APR FC yabonaga ubushobozi bwe iramwegera imbwa ko izamuzamura akayikinira. Icyo gihe rero noneho confidence zarazamutse, atangira kumva noneho afite icyo yavugiraho ajya gutereta uwo mwana. Kuva ubwo rero yatangiye kumwinjirira, batangira kujya bavugana kenshi, biza kurangira bibyaye urukundo twese twamenye. Gusa ariko Byiringiro Rage muri icyo kiganiro yashyuye ko yatinyaga sebwe cyane ku buryo no kujyayo yagendaga yikandagira. Ngo yakoraga ibishoboka byose agaca mu gikari ku buryo n'ahantu namwe ari buhurire na se w'umukobwa ariwe sebukwe nyine. Ati iyo najyagayo mbere yo kwinjira nazengurukaga mu muryango w'inyuma nkajya mu kindi cyumba cy'abo basaza be singe muri salo. Nyuma yaho urukundo rwaje gukomera cyane kugeza ubwo aba bombi bemeranijwe kurushinga, bakibanira akaramata nk'umugore n'umugabo. Mu mpera za Nzeri 2021 nibwo Byiringiro na Uwase Kellia basezeranye imbere y'amategeko mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge. Rage na Uwase Kellia bagombaga gukora ubukwe ku itariki y'Ukuboza, ariko byimurijwe kwa karindwi Ukuboza 2021 kubera umukino APR FC yahuyemo na RS Berkane ku itariki ya 5 Ukuboza muri Maroc. Kera kabaye rero ubwo bukwe bwaje kuba. Ni ubukwe bwitabiriwe n'abayobozi batandukanye barimo n'umuyobozi w'icyubahiro wa APR FC General James Kabarebe, hazamo wari perezida wa Polisi FC ACP Rangira Bosco, hazamo umunyamabanga mukuru wa APR FC Masao Michel, umutoza wayo mukuru Mohamed Adil Eradi ubutakitoza. Byiringiro Rage w'imyaka 23 yatangiye gukina ruhago abarizwa muri Vizio FC ubwo yigaga muri LDK nyine, nyuma aza kujya mu Ntare FC ariwe yavuye ajya mu ikipe nkuru ya APR FC muri Mutarama 2018. Yatsinze ibitego bitandatu muri shampiyona ya 2019-2020 n'ibitego nanone bitandatu muri sezo ya 2020-2021.
mu bukwe nyirizina bwa byiringiro rage naho habereme bidasanzwe kuko General James Kabarebe wari wabwitabiriye yatunguye benshi amwizeza kumwubakira umuyobozi w'icyubahiro wa APRFC akaba n'umujyanama wa Perezida Kagame mu by'umutekano General James Kabarebe yemeye kubakira rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi byiringiro rage barushinze na Uwase Kelia mu kwe bwabaye kuwa kabiri tariki ya karindwi kukuboza 2021 General James Kabarebe yashimiye cyane byiringiro rage na Uwase kunambwe bateye avuga ko nubwo atabatwereye ariko azabubakira ati uyu munsi naje kubashyigikira ku giti cyanjye atari nk'umuyobozi wa APRFC kuko arahibereye ahubwo kuko muri abana banjye ahubwo nabatwereye kuko iyo mbatwerera byose byari gusigara muri ibi biri hano kandi ntabwo mubitahana nimutuza muruhutse nzabubakira kandi neza nyuma y'igihe babana byiringiro rage n'umugore we Kelia ibarutse umwana w'imfura nyuma y'umwaka bari bamaze bashyingiranwe akaba ari umwana mwiza cyane w'umukobwa tumwe mu tuntu tudasanzwe kuri couple nuko ngo buriya bagikundana ko Kelia nawe yarabibonaga ko rage ari umwana cyane kuri we akabona nyine bitarashobokaga ko babana wabibonaga bitavamo rwose ari byo gukundana gusa biraho byo kuryoshya akanya gato ariko batashakana ikindi buriya ngo uyu mugore akunda gusenga ariko ragewe ngo wapi byaramunaniye ikindi ngo nuko ngo burya rage agira ubwoba bwinshi ngo n'abantu bose barabizi ku buryo ngo umugore we ntajya kubyara rage yabonye ko bikomeye akagira ubwoba bwinshi akanarira agahita amubwira ati reka nigendere nge gukina ndaza kugaruka nyuma bambwiye ko wabyaye kuri Kelia we ngo ntajya agira emosiyo nka kumwe kw'abakobwa ngabe yarira una surprise cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose kijya kimuriza ahubwo mu buryo bw'imbusane rage ngo ni ukunda kurira ariko kandi ngo rage nawe ngo ibintu bya surprise ntabikunda ngo nta na rimwe ajya atungura umugore we gukeretse umunsi abyara nibwo yamusanze kwa muganga muzanye indabyo muri rwo rurabo rwa mbere yaramuhaye mu buzima bwe rero umugore we akamushinja kutaba romantike umugabo nawe akamushinja kutagira emosiyo ni couple nziza ibanye neza mu mahoro no gutebya kwinshi ndetse ngo iwabo mu rugo ntacyahindutse rwose uko babanaga bagikundana n'ubu niko bibanira kayo nguko ngibyo ibya byiringiro rage n'umugore we Uwase Kelia byinshi ku mubano wabo wabyumvise muri ikiganiro ni nange isoreshe wakoze gukurikira Rwanda Today nitwa Oscar dushime na ubutaha Imana ibarinde.